twumva tuguwe neza yageze kwa Munyakarama kuko ndabona mu muhogo habaye hasa nkahabubera. Urakoze. Gasinzira ati wakiriwe kandi twakuvuniye akanyota, bamaze kugusasira indava, ahasigaye urashobora kuganira, baguhaye umwanya naho ijambo ryo wajurizanye, umwanya nawo wawe urakaza. Munyakarama urakabyare, urakabyara uzagije, urakabyara inshuti yanje. Tubanze gushima ikaze, dushimye indava washashe, dushimye intebe waduteze n'ijambo duhaye, turashimye cyane. Ubundi kandi iyo kabyare dutanze twarashonje kwa Gasinzira, dusonze inzara tutokwimara kwa Gasinzira. Iyiba inzara y'inka kwa Gasinzira zirahari, iyiba inzara y'ibigori kwa Gasinzira birahari, n'inzara y'amafaranga kwa Gasinzira birahari. Ariko dusonze inzara tutokwimara twenyine, twomarwa n'undi muryango. Tumaze gusonza turatekereza twibukirage ba data na basogokuru basize, rivuga ngo nitwasonza inzara ntikatwice kandi ntitukibe kandi ntitukaje munsi y'inzira. Badusigira imiryango, mubo badusigiye badusigira Munyakarama. Dusubiye muri ayo mateka turabivugana, turabiganira, turavuga ngo twohereze umuntu kwa Munyakarama aze kumutura ino nzara, buno bukene atumara inzara. Turamwohereza, araza arashiki wawe, uramwakira, umufata nk'amata y'abashitsi, uramuzimana, akuganirira ijambo ry'ubukene ry'inzara dufite. Amaze kuri kuganirira, uramubwira utugenda uryame, tuzabivuga ejo mu gitondo. Abana ba Munyakarama ntibahari bose, bamwe bagiye mu nka, abandi bagiye mu mirima. Tinibagaruka turaza kubivuga nijoro, tuzaguheza igisubizo ejo. Araryama ngo buce mu gatondo muramuhamagara. Mushitse Munyakarama aravuga ati iyo nzara ugenda ubwire Gasinzira ngo iyo nzara nzoyimara. Tiyoza kuntakira ngo musubize yo gutyo, sindi wo gutakirwa ngo asubirane y'inzara. Araza ashitse kwa Gasinzira, turishima cyane, tumererwa neza. Tugira inka Gaju turayikinga, tuyishiraho amata, turavuga tuyijane kwa Munyakarama kuko umugeni baza bamusabisha inka, naho inka igasabishwa inzoga. Araza amaze gushika, uramwakira nkuko mwakiriye, asanga irembo ryuguruwe, wacaniye, inka uyihitiza mu zindi, muraganira. Akubwira ikimugenza kuko azanye Gaju nko kuza gusaba nk'ituro ry'ijambo wavuze. Arakubwira tuyiragirire ku nzira, nuyigira urubanza uzoruce, nusonza uzoyirye. Azana amata nkaya muduhaye, arayishitsa, urayishikira, arataha. Bukeye nanone ya nzara n'ituro twari tujanye, ariko inzara yirahari. Dusaba umunsi wo kuzaza tuzana inyana zayo za Gaju n'abarumuna bayo, ngo tuze dukiranuke kuko ari wewe data, ugabure ukwize. Kera bagaza bavuga ngo nimba bidakwiriye ngo urye wenyine, ariko ibyo twabikuyemo, ntawuzi urya ngo yime umwana, ahubwo wewe woburara umwana akarya. Uremera, turacanisha iyo nzogura yakira, uduheza umunsi ni wo uyu nguyu. Gasinzira atumira bakwe, atumira bishwa, atumira inshuti n'abavandimwe, ababicaye ruhande rwa Gasinzira nabo yatumiye bo kuza kumva aho ugabura nk'umubyeyi, naho tugushikiriza inyana za Gaju. Nonega ikitugenza none muri iki gitondo, watwakiriye neza kuko watwakiriye mbere, ni kuhora. Si ubwa mbere kandi si ubwa kabiri,
waduhaye icicaro, duhaye ijambo, none ikintu tuje gukora uduheze umwanya tuvuge uwo munani, nitumara ugabura ukwize, ahasigaye usabwe ubyare. nuko Gasinzira nawe urakabyara uzibushe, urakabyara uzagije, nuko kagira Imana nshuti yanje. Ubundi kandi ni kurya nyine bavuze ngo abatambyi ba neza ngo batamba bakurikirana. Gasinzira uteruye ijambo uravuga uti twe twaje hano mu rugo rwa Munyakarama, utariko kandi twabaye twicayeho twebwe turi muhira, uti turasonza. Gasinzira amaze gusonza, utariko kwa Gasinzira asonza inzara atokwimara wenyine, atariko aratekereza, aravuga ngo iwiwe inzara yindi ari amafaranga, ari ibigori n'ibindi byose iyo ngiyo Gasinzira arabifite. Utariko inzara afite abona kuko atoyimara, aravuga ati iyi nzara noyimarwa na Munyakarama. Kandi iyo nzara mfite nukuza gusabayo agakiza, nukuza gusabayo umuriro waka. Uravuga uti inka zose zihaba, atariko kandi uti agakiza twaje dushaka wa muriro kugira ngo ushobore kuducanira, nuko nshuti yanje uti none nyuma twicaye Gasinzira afata umwana aramwohereza amujana kwa Munyakarama, aramubwira tugendeje kwa Munyakarama, uje kuza kumutura iyi nzara, ugende uze kuza kumubwira, kuko uyu munsi wa none ndibuka iragi rya basogokuru n'abasogokuruza, kuko bavuze bati niwasonza uzagenda uzoje kwa Munyakarama. Uti wa mwana amaze kuza ageze hariya kwa Munyakarama, Munyakarama yaramwakiriye. Tamaze kumwakira uti ndetse yamufashe nyine nk'amata y'abashitsi, uti amucanira indaro, ubundi kandi aramuzimana, ndetse amuhereza n'amata y'inka, nuko kagira Imana nshuti yanje. Ariko wa mwana aramubwira ati ndaje saba je gusaba agakiza, je gusaba umuriro waka. Munyakarama nawe aramubwira ati banza ugende uryame, ejo mu gatondo nzagusubiza, kuko wasanze abana ba Munyakarama bose batarahangaha, bamwe bagiye mu biraro, abandi bagiye mu mirima, abandi uti barazindutse, ariko kandi mbategereje uyu munsi kuko bashobora kuza, kandi ejo nzaguha igisubizo, nuko nshuti yanje kabyare kaboneke. Uteragenda araryama, turamusasira neza, yamusasiye indava, uti ntiyamusasiye n'ikirago, kuko ikirago kigira n'imibyimba, umuntu azaryama ugasa n'uwakubiswe imikuri, ariko ngo aze kuza kubyuka akabyukana nyine iyo mikura, atariko amusasira indava. Kwa kundi bavuzaga ati ndetse reka mwicaze no ku ntebe nziza ya yindi ngo yifoteye, ndetse ngo inafobagana, ndetse ngo itaje kuza kumurya no muri fwa. Uti araryama arasinzira, amaze gusinzira bukeye mu gitondo aramubwira ati mwana yigira hano hino, gira nkubwira amakuru yanje, uti ico waje gusaba kirahari, ugende ubwire Gasinzira yitse umutima mu nda. Uti nuko umwana arahaguruka araza, ageze kwa Gasinzira amaze kutubwira amakuru. Uti Gasinzira yumva akanyamuneza, yumva nawe afite ibitwenge, aravuga ati ibyo ni byiza, ariko kandi ibiriho ati inka zisabishwa inzoga, naho umuntu azasabishwa inka. Utagize gaju, amaze kugira gaju arayikinga, ngo amare kuyikinga ayihereza abana, ati bana ngaho ni muyijane mugene muje kwa Munyakarama. Uti ndetse ayishiraho n'amata nk'aya ngaya. Ataraza amaze gushika hariya kwa Munyakarama, yaturutse ku irembo, aravuga ati ngaho ni mukure mu mwugariro mu irembo. Munyakarama naramusubiza ati iwiwe irembo rihora rikinguye, ati ntabwo azayugarira hariya, kuko abategereje umwanya n'umwanya, kuko Gasinzira ashobora kuza
kandi akinjira agashika bakicarana. Nuko kagira Imana nshuti yanje araza ngo yinjire avuga ati ni muyihe igicaniro. Munyakarama nawe aramusubiza ati kirasanzwe ntabwo gicaza gihora gicika iteka ryose gihora gicumbye. Nuko kagira Imana nshuti yanje kabyare kaboneke uti azana amata nkayanga yamushikiriza gaju. Aramubwira ati ngiyi gaju uzoyiragirire ku nzira. Ninka yanje Gasinzira ninka yinkoma murundi nukenuka uzoyitunge kandi ni wagira nyine urubanza uzoyicisha urubanza ariko ntukazayipfane kandi uyifite. Uti nuko atora inzira, amaze gutora inzira mu gitondo aramuherekeza nawe arataha. Amaze gutaha asubiye iwe muhira kigerayo nanone Gasinzira aravuga ati nanone ni kwa kundiga ndacari kwa kundi ko wamusambira cari waya nanone ndacari ko ngerageza kugira ngo ndagenda ngeneje kwa Munyakarama ije kuza kumutura inzara nuko nshuti yanje kabyare kaboneke. Utaraza asaba umunsi uti mumpereze umunsi kugira ngo tuzokiranuke. Uti none niwo uyu munsi muhaye mubona twicaye hano ni umunsi twahawe na Munyakarama. Tukaba twaje dufite barumuna ba gaju, tukaba dufite inyana za gaju, tukaba tuje kuzizana kugira ngo Munyakarama teni kurya kera ndetse gabazaga bavuga ngo nuko ngo budakwiriye buryo umwoto yaye nawe ntiyoba nka kwa kundi ntiyorya ngo yime umwana. Uti ariko izo twazanya nanone zose Munyakarama niwe mukuru agomba kugabura kandi agakwiza. Rero kugira ngo ducungure umwanya tureke gutinda kuri aya magambo icyakora iyo Munyakarama haganira na Gasinzira arashaka ngo bagumize baganire cyane kuko ibyiza ni byinshi cyane. None Gasinzira wabona aba bantu bose bicaye hano nabo Munyakarama yatumiye arababwira ati yeme Gasinzira araza kurara hano muri uru rugo none muze kuza kumva ibiganiro byiwe. None wabona abantu bari aha ngaha ni kurya bavuzaga ngo nyambo zimurikwa bukeye ahasigaye ngaho tumurikira izo nyambo uzimara kuzitumurikira nuko ga uzibwire aba bana ba Munyakarama bari aha ngaha nabo kugira ngo bashobore kuzumva. Uravuga uraramutse natwe tukaba tugushimiye tukaba tugutambiye tukaba tugukengurukiye kandi ngo tuzana guheraho ijambo ryiza n'ijana ry'urukundo ahasigaye nuko nawe usabwa uzari urakabyara. Ko turavuga tubanguka kera byagaza bihekera muri ibi by'imifomoro ariko turacazanaga na za Bibiliya zirajamwo n'indirimbo nico gituma ibintu bigenda bibisikanya. Uyu ni umuco wacu turava mu muco tuje mu bindi kandi bimara umwanya. Rero Gasinzira twaje tuzanye umunani nkuko twabivuze. Uwo munani twazanye wo twageneye umwana wo twazanye kwa Munyakarama ngo dukirizeho nk'umubyeyi twazanye nk'icumi. Izo nk'icumi nizo twazanye ngo tuziguhe uzigabure ukwize ahasigaye natwe tuzokuburira tuzokuburana tuzokuvugaho utari naho uri ahasigaye ugira Imana ka kwa kundi kera twagaza turirimba Abanyakarama ngo bagira Imana. N'ubu ngubu baracyayifite kandi nyine ni kunabivuze uti ibintu byose bigenda bikobema kugenda bigana nyine biganisha ku bindi. Ijambo rihari uti ni mu kandi kanya turazana na za Bibiliya ndetse ndagira ngo nizo zabanjije mbere y'ibindi byose mbere y'ibindi biganiro twazibonye kandi nazo twazishimye. None Gasinzira uwo munani wazaniye Munyakarama Munyakarama arawushimye. Uragahora ushima uragahora ushima. Nanone ni kwa kundi tugumiriza gusa n'abantu nyine baguma gutinda kuri aya magambo ibintu byose yaravuze rushinga na rushinga bwoko nibaza kuvuga ati muzamuvuga amaratibu kandi uzaba muvuga nyine umuntu ariko avuga akarasa ku ntego. Urabona kuko kira abantu basaga bamagutinda cyane nkuko bivuze uri kurabona noneho turiko turabona n'akayoga kari ahangaha ni keza ntigashobora gusindisha ahubwo abantu basinda umunezero ndetse bazana n'amazi meza. Ndiko ndabona noneho yahereye no ku birenge nka cyagiye noneho ndetse
cya Ibrahimu yavugaga ati nimwinjire mu nzugira ndetse gera baheze n'utuzigira mwoge n'ibirenge. Noneho ahasigaye Munyakarama yamaze gushima uwo munani, kandi uwo munani uko yawushimye nawe aravuga ati ntiyorya wenyine kugira ngo yikubane, ariko aravuga ati nanje ngiye kuza gukura gamwe yanje hasigaye umwana nawe ntagenda gutya mu nzira ngo asohoka agenda ntacyo afite. Nawe akaba yemeye yakuyemo umunani wakuyemo inka z'igitwe, akuyemo inka zibe zirindwi, ahasigaye ngaho nawe wirongoranye. Urakoze. Yaje kwa Munyakarama aza gusaba agakiza, kandi avuga ati mfite umukamyi ariko sifite umukamisha. None wa mukamyi waje kuza gusabira ngaho umugaragarize Munyakarama nawe kugira ngo ashobore kumubona. Urakoze cyane. Yego murakoze. Ni byiza, ibi nibyo twagiye tubona tugeze ino, twavuga tuziraribwe twese, ariko abagiye bwasaza niko baza bavuga burya bari bavuze mbere niko iri iwacanye bize neza. Abana uko agasinzira ni basi mubabwire bihute kugira ngo tubanguke. Umukamyi agiye kuza, nawe uhamagare umukamisha bahurire hano natwe turashaka ngo tubone kwa gasinzira. Ibintu byose bimeze ziko baze bombi kandi bihute bazirere. Harimwo umukamyi waje usabirwa. Reka nsabe babiri bari ku ruhande n'abandi babiri bari ku ruhande mwegera imbere mutera intambwe zibiri muzi imbere. Maje mufite gushidikanya ningaho mutarimwe umukamyi, nimuzamura inkoni kugira ngo muramutse abantu nimara muje mu zicaro zabagenewe. Nimuzamura inkoni muramutse abantu, nimubampera amashi menshi cyane. Nimuje mu zicaro zanyu aho mwabigenewe. Reka nsabe Espoir na Bonheur mutera intambwe zibiri namwe muzi imbere. Urakoze cyane. Umukamyi tera intambwe zibiri kugira ngo uzi imbere nawe. Urakoze cyane. Uwo niwe Bonheur, umusore muremure w'uruhanga guzuye ubuhanga. Niwe twaje gusabira none, yitwa Bonheur Sebagabo. Mumubona none niwe waje kuvuka iwanyu none. Nimba mumwishimiye nimumumpera amashi menshi cyane. Reka ngusaba usanga umubyeyi wawe hariya namwe babereka aho mwicara kugira ngo dukomeze ibirori byacu. Murashobora kuja mu byicaro kugira ngo tubandanye dukomeza urubanza rwacu neza, ariko kandi hariho n'ikindi cyasabwe nabo niba bari hafi turaza kubazana kugira ngo twese urubanza rwacu rukomeze rumera neza. Ikadusetsa mugiye twese tunaniwe manawe niwe gisaramuka. Ikadusetsa mugiye twese tunaniwe niwe irabunguri. Iyo utaba mu ruhande rwacu bari kutumira bunguri. Iyo utaba mu ruhande rwacu bari kutumira bunguri. Iziraza unyurama kudutabara n'ibihumbi, n'ujyuramira rwagukora igihe kigeze urakora. Iziraza unyurama
ziko z'amaso amarira imibabaro ishizeho ziko z'amaso amarira imibabaro ishizeho imibabaro ishizeho ziko z'amaso amarira imibabaro ishizeho. tera intambwe muza. Reka dusabe Bonheur genda bakire umushyitsi wawe. Ati witonde cyane hano iwacu suko bigenda ko ndabona waje n'amakambasi menshi cyane ariko sa no witonze tuvugane wawa. Nije musaza wiwe kandi nije ufite icumu ryo kumurinda kugira ngo muve imbere nuko tuvugana. Bonheur nawe akaba yaburebeye mu gitondo cya kare atireka mwankwereke mwana warakoze cyane bofu ni nkaho atanyuzwe baracyari ko bavugana ati nubundi ntiyanyuzwe kabisa baracyari ko bavugana ati aho ubona naracumukuye mu kumurinda ntihagire uzamukujana ugomba kunkwiriza uno munsi. Ikiganiro kiracyarimo, ikiganiro ni ikiganiro kandi nta kiganiro kiza kiba gito. Ndibaza ko akaba amuvuye imbere ati nguwo umushikire amashi menshi cyane. Reka mbasabe mwegere hano niho abantu benshi bababona kandi ni naho hagati. Musaza we ati reka bakujane twariga iby'abandi umuhagarara ngaho murebe mu bantu. Uyu munsi ni umunsi w'amateka. Reka Bonheur mugihura hariho ikimenyetso ugomba kugaragaza. Hariho ikimenyetso ugomba kugaragaza kuri uno munsi kugira ngo ibirori byacu bigire iko byitwa. Arene nagufashe iryo uwa. Urazamura ukuboko kw'ibumoso numara ushire muri sumba zose. Sumba zose nagusumbishije bose tubivuga mu muryango ni wacu. None uno munsi amakuru abaye impamo niyo mpamvu nyanshuti ubaye inshuti yanje koko kandi ni mumpeza amashi menshi cyane kuko bakoze. Reka dusabe bamushenge namwe mwakoze cyane. Murashobora gufata ibibanza kandi babampera amashi menshi cyane kubwo kudushikiriza umugeni wacu ku mwanya. Ariko kandi mumaze gukora ico kimenyetso uno munsi turi wacu kwa Munyakarama. Nyanshuti urashobora kwerekana Bonheur iwacu mugeni muramutse abavyeyi ari wewe utugiye imbere kugira ngo werekane Bonheur ahari bari bazi gusa amafoto mumuherekeze. Murashobora kuva hasi kugira ngo turamutse abana. Uyu niwe Sebagabo nabazane kugira ngo mbagabire kuri uno munsi. Naramubabwiye kenshi ariko uno munsi namubazaniye nguwo mumwikorereho amakuru yabaye impamo tibikiriza amafoto ariko nguwo uwo nababwiraga kuko nahisemo mu buzima bwanje kuko tuzabana. Uyu munsi abo ni basokuru harimo ba databukwe harimo bakuru bacu. Ejo tutazoza gusitaranaho hano mu mujyi ariko agomba kuzabona abantu akambamenya akanabaramutsa. Abo ni ababyeyi nubundi abo ni ba mukecuru na ba muzehe. Ejo uzobaramutse ubabonye ntukabatambukeho utabazi. Murakoze cyane. Bonheur nawe ati reka nkujane mu rugo muhere hariya. Nawe barakumvaga hariho nababonye agafoto ariko no munsi barashobora kukuramutsa barashobora no kukubaza amakuru. Abo harimo ba data wacu aribo basobukwe harimo basokuru. Ejo nejo bundi ntukavuga ngo ntiwababonye ariko wabaramukije wabiboneye. Uwo niwe mwuzukuru n'umukazana mbazaniye mu rugo iwacu
kandi biragaragara ko mumwishimiye cyane. Nejo bundi ntimukamutambuke mumubonye, uwo niwe nahisemo ko tuzabana nawe. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Waramukije ba sokuru, harimo ba data, harimo ba mama, harimo ba kaka. Nejo bundi ntuka baceho utabaramukije. Reka muhagarare hariya kugira ngo dukomeze umuhango wacu. Reka nsaba bafite impano kuko bamba hafi, abafite impano za bonheur bazizane hano, inkoni n'isapu mubizane nizo dutangiriraho. Dusabe nyirabukwe na sebukwe wa bonheur kuko boza. Reka tubasabe muze mwegere hano. Muhereze isapu, ni musaza na mukecuru muhagarare hariya. Muze hagarara hano ntaki. Isapu. Muzehe dufatikanyije na Nyanshuti, navutse muri runo rugo ariko sinogenda ndatanze impano. Reka bayigushikirize bayifatira mu maboko yabo, bayigushikirize mu maboko. Nawe numara uyambare kuko ntitwagukora mu ruhanga kuko ibyo wahanganye nabyo biraturuta. Urashobora kuyiyambika wenyine. Amashi menshi cyane araberewe umusaza. Hariho n'inkoni. Iyo nkoni irimo amategeko 3, harimo iryo kwishimikiriza, harimo iyo gucisha imanza, ariko kandi dore waduciriye n'urubanza n'uno munsi kandi izakomeza ikubere igikoresho uzakoresha mu buzima bwawe. Turagushimiye musaza, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Ariko kandi hariho n'umubyeyi wanyibarutse akangeza kuri uno munsi. Mabukwe sinagenda ntagushimiye kuri uno munsi dufatikanyije na Nyanshuti. Kuba warabyaye ukageza Nyanshuti kuri uno munsi ntitwagenda tutagushimiye. Icyo gipfunyika n'igito ariko ku mutima uri munini muri twebwe, tuzakomeza tugushimire. Reka babafata ifoto muri kumwe na muzehe. Iyo ni ifoto y'urwibutso rw'uno munsi kuko twashinze amateka akomeye cyane. Murakoze cyane. Timuje kure, muramba hafi, ndaza kubitiza mu wundi mwanya. Reka nsabe sebukwe wa Nyanshuti na nyirabukwe nabo mugere hano kugira ngo Nyanshuti abashe kubashimira kuri uno munsi. Abafite izo nkoni n'isapu namwe nimubizane. Urashobora guhagarara aho ngabakaza nta kibazo. Baragusanga n'ubundi musange muzehe hariya. Reka ngusabe abafite izo mpano mubegere. Musaza sinagenda naje ndashimye kuba mwarabyaye bonheur mukamugeza kuri uno munsi. Iyo ni isapi izagutwikira mu gihe cy'imvura n'igihe cy'izuba, ikazagufasha. Reka uyambare kuko titwagukora ku ruhanga, titwana ni mumumpera amashi menshi cyane. Ariko kandi hariho n'inkoni. Inkoni irimo ibintu 3 azishimikiriza, akifashisha mu bihe bigoye, ubu bunyereri no guca imanza. Reka nayo bakwegere kandi bayikushikirize. Iyo nkoni izagufashe no guca imanza. Amashi menshi cyane. Hariho impano nageneye na mukecuru nawe kuri uno munsi. Reka bakwegere kugira ngo bayigushikirize n'ubundi muri ubwo bufatanye. Mabukwe warakoze, sinagenda ntagushimiye muri aka gapfunyika kangana gutya. Warakoze, Imana yo mu ijuru iguha umugisha kuba warabyaye ukageza bonheur kuri uru rwego. Reka mwegere hariya kugira babafate ifoto imwe mwese. Mwegere muzehe. Mwegere muzehe kugira ngo dukwifatishe ifoto imwe y'urwibutso y'uno munsi. Bonheur genda hirya. Ego. Mwarakoze cyane, Imana yo mu ijuru ibahe umugisha.
Amashi menshi cyane. Ifoto ntiratoka. Murakoze cyane, reka musubire mu bibanza byanyu kandi murakoze. Bone na Nyashuti nimuza muhagarare hano, hariho n'izindi impano mwambwiye ko mutamwifuza gutanga kugezaho abantu. Reka ufite impano ya musore na musore yigire hano aze kugira ngo tubashe kubashimira. Uri mukuru wanje kandi koko warabigaragaje. Dorunantere ni pasi ngo arinje ubanza, ndagushimiye. Imana yo mu ijuru ikumpera umugisha mwinshi cyane. Amashi menshi kuri uno munsi. Sokuru ise wa Benjamin urashobora gushika. Sokuru ise wa Benjamin naze hano kugira ngo nawe tubashe kumushimira. Sokuru kuri uno munsi twavuganye byinshi, waranansengeye ndabizi. Impanuro zawe n'ubwitonzi bwawe wantoje nibwo butumye ngera hano. Reka ngushimire mu ruhame rw'abantu kuko uri umuntu wo kwizerwa kandi ufite ijambo rinini cyane kuri jewe. Sinogera ntagushimiye, warakoze cyane, Imana iguha umugisha. Shanga Nyakirindo nawe naze. Shanga Nyakirindo. Hitegure na Gentille. Uri shangazi koko mutagira nyirasenga, ariko nje sinisenze, narakubonye ku mpanuro zawe n'umuco wantoje. Sinogena ntagushimiye, ndagushimiye ngo Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Gentille. Uwo yitwa Gentille mushiki wacu dukunda cyane. Impanuro zawe n'ubugwaneza bwawe titwogenda tutagushimiye kuri uno munsi. Imana yo mu ijuru iguha umugisha kubyo wakoze byose. Famille Major. Famille Major. Famille Major abamuserukira turababwira kuko mubabwire kuko twamushimiye kandi imirimo yiwe yagaragaye n'ubu iracavuga. Kuba tugeze kuri uno munsi harimo ikomeye cyane, tukaba tumushimiye mu ruhame rw'abantu. Imana imuha umugisha. Nadia. Madame Nadia urashobora gushika hano. Uri umuntu w'inshuti yanje cyane, sinagenda ntagushimiye kuko ibyo wakoze birakomeye cyane kandi sinagenda ntagushimiye. Imana iguha umugisha. Famille Rukeba. Famille Rukeba. Uri muyomba mwiza twubaha kandi watugejeje kuri byinshi, ntitwagenda tutagushimiye, warakoze, Imana iguha umugisha. Famille Ronesi. Famille Ronesi. Warakoze cyane ku bwitange bwawe kugira ngo ngere kuri uno munsi. Hari ikiganza cyawe gikomeye kigaragara kandi urumuvukanyi mwiza. Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Famille Pacado ya Parrain. Uyu munsi sinari nzi ko aho noca nuko nagira, ariko waravuze ngo dore nkugiye imbere nawe uzankurikire, kandi wataye umwanya wawe, watanze ibyawe. Sinagenda ntagushimiye mu ruhame rw'abantu. Uri umubyeyi mwiza kuba wemeye kuzafatikanya naje muri ubuzima busha dutangiye. Ndagushimiye, Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Ariko kandi ibi byose kugira ngo bikunde
hariho uwo na propoje ndibuka umunsi wa proposal aremera tiyaba gusa amasigara cicaro ariko ukuri kuba impamo uwo nta wundi uwo nuwo bagiye kurwubakana kuri uno munsi ndagushimiye igihe cyose uzotera ijisho aho ngaho uzomenye kuko nagushimiye mu ruhame rw'abantu kandi warakoze cyane kuko icyo uvuze ugihagararaho ukanagisoza ndagushimiye Imana yo mu ijuru iguha umugisha uwo yari bonere wari kushimira abantu nimumfashe mu muhereza amashi menshi cyane umuntu ushima burya aba afite umutima wagutse kandi ukwiramwe abantu benshi turagushimiye sindabona liste yo kwa liste kugira ngo dukomeze abafite impano za nazo nibambe hafi famille Tito murashobora kuza hano imbere kugira ngo namwe tubashe kubashimira famille Tito bazane n'impano yiwe mutegure n'impano ya oncle Gakunzi famille Tito sinogena ntabashimiye niko muririmbyi aherutse kuririmba ngo sinogena adashimye namwe sinogena ntabashimiye mwarakoze cyane muri abavukanye beza ku mirimo n'inama mwangiriye dore bingejeje ku munsi nanje nuba kurwanje mwarakoze cyane Imana yo mu ijuru ibaho umugisha famille ya oncle Gakunzi famille oncle Gakunzi bategure ni ya famille Munyakarama oncle Gakunzi munategura ni ya famille Munyakarama mwarakoze cyane murabavukanye beza ndabashimiye mu ruhame rw'abantu kubzo mwangejejeho ku nama nziza n'umuco mwiza mwantoje Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi cyane famille Munyakarama muzana impano yabo mutegure na famille Bizimana Eric famille Munyakarama warakoze cyane mubyeyi kuhaba mu bihe byari bigoye mu bihe byari biruhije titwogenda tutagushimiye warakoze cyane Imana yo mu ijuru iguha umugisha famille Bizimana Eric famille Mwungura Eric muzikurikiranye gutyo Bizimana Eric naze mwarenze kuba bakuru bacu ariko mutubera n'ababyeyi titwogenda tutabashimiye mwarakoze ngo Imana yo mu ijuru ibaho umugisha kandi ibasubiriza aho mwakuye hose n'umutima mwiza mwanyeretse nanje sinzahingeshanya kuwubereka Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane famille Mwungura Eric famille Mudagiri yitegure uri umuntu mwiza cyane watubaye hafi impanuro nyinshi n'ubufatanye bwawe ntitwogenda tutagushimiye mu ruhame rw'abantu reka nawe tugushimire kandi Imana yo mu ijuru igusubirize aho wakuye muri bijya byose famille Mudagiri munategure na oncle Birangwa famille Mudagiri nibo bahageze dufashe umwanya wo kubashimira kubzo mwatugejejeho byose impanuro zanyu ubufatanye bwanyu nk'umuryango narababonye kandi narabumvise Imana yo mu ijuru ibaho umugisha mwinshi cyane famille Birangwa famille ngo nibayizane ni nabo bayifatanye ne famille Birangwa mutegure ni ya famille Ngirabakunzi famille Ngirabakunzi
iyo ni famiye Birangwa nawe nimba atahabaye mu tubwira ati warakoze cyane kandi Imana yo mu ijuru iguha umugisha ku mirimo ikomeye wakomeje kutugaragariza, turagushimiye, warakoze cyane. Famiye Ngirabakunzi mutegure ni ya famiye Reverien. Famiye Ngirabakunzi murashobora gushika hano mugatora impano bahageze. Mwarakoze cyane ku bufatanye bwanyu n'umuco mwiza mwadutoje tukaba tugeze kuri uno munsi. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Famiye Reverien, bategura Reverien ariko araza. Famiye Bagaza, muteguriye Kakaramu. Mwarakoze cyane bavukanyi, muri abantu beza, mwatugaragarije urukundo. Dore nuno munsi timwaduteranye turi kumwe, titwogenda tutabashimiye. Imana yo mu ijuru ibahe umugisha mwinshi cyane. Famiye Bagaza namwe nimushike hano imbere. Famiye Bagaza, mwarakoze famiye kutwitaho, kutwereka urukundo. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Mwarakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Kakaramu, famiye Rushungwe nayo mwitegure. Iyo ni ya Kakaramu, kakanaze kugira ngo tubashe kumushimira. Kaka warakoze ku masengesho, umuco mwiza wadutoje. Uno munsi tubora gushimira mu ruhame rw'abantu ku mirimo ikomeye wakomeje utugaragariza. Titwogenda tutagushimiye. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Famiye Rushungwe, famiye yiyumvise ntaze. Famiye Bushungwe, yego. Mwarakoze cyane, genda ufate kuri iriya gato nyine. Mwarakoze cyane ku bufatanye bwanyu, impanuro zanyu n'umuco mwiza mwadutoje. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha mwinshi cyane. Murakoze. Mama wa Eva, Mama wa Eva, Mama wa Eva. Mwarakoze cyane, Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Uti twarashimye kandi tuzakomeza tubashimira. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Basaza banje nabo nibaze, famiye Kado ya basaza be. Uwovukana yovukana namwe. Mwararushe mu ntoza no kuririmba ntarimbizi, sinogena ntabashimiye kandi Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Hariho nabandi bakihaye baza. Abo nibo basaza banje bangiraga inama, bakansengera, bakanifuriza ibi byiza byose. Iyo Kado nimuje kwigabana n'ababazi n'uwo muri umuna wiwe, uwundi we yari yaronsa ama envelope menshi. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha. Famiye Nkomezi, uti uri umuvukanyi mwiza, watubaye hafi, watugaragarije urukundo rwinshi cyane. Nitwogenda tutagushimiye. Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane
ku neza watweretse n'urukundo utahengeshanya kutwereka. Muramutubwirira ati warakoze, Imana yo mu ijuru iguha umugisha. Binamu Nyahoza, Binamu Nyahoza muzane n'iya Divine. Mwarakoze cyane ku manuro nziza, umuco mwiza mwatweretse, muranawudutoza. Kuba tugezeho uno munsi harimo ukuboko kwanyu gukomeye, ntitwogenda tutabashimiye. Imana ibaho umugisha. Divine, ubwo Divine ari yizi, uri mutoya ariko intekerezo n'inama ugira abantu zirakomeye, sinogenda ntagushimiye cyane. Warakoze, Imana yo mu ijuru iguha umugisha mwinshi cyane. Hariho uwemeye kukwerekera iburyo n'ibumoso ntabwo wari uzi muri aya mabanga ugiye kujamo, uwo nta wundi ni marene wanjye, sinagenda ntagushimiye. Warakoze kwitanga, gutanga umwanya wawe n'ibyawe. Reka nawe ngushimire marene wanjye, kuko wambereye inkoramutima kandi no kwemera kumbyara ukangeza kuri uno munsi. Hariho byinshi maze kukwigiraho, sinagenda ntagushimiye. Warakoze cyane. Hariho kado ya chef Ubuntu, kaze. Uri umubyeyi mwiza kuri uno munsi, tuzi neza kuko dufatikanyije nawe mu byishimo, kuko warabitubwiye. Tureka turinde na kaka nawe araje, hariho n'undi uje na kaka nawe ari hafi. Muri abavukanye, muri ababyeyi beza, mwadutoje indero nziza itugejeje kuri uno munsi. Titwogenda tutabashimiye. Imana yo mu ijuru ibaho umugisha ku byiza byose mwadutoje, ku mpanuro nziza. Imana yo mu ijuru ikomeze ibaho umugisha kuri byose. Bonere nawe ati ndashima. Nawe wavuze ngo urashimira Bonere. Kuva ku ndondo kuri Nyakirango akaza ashaka akaguhitamo. Uno munsi ntiyogenda atagushimiye, kuko hariho abakobwa benshi biyabonye ariko ahitamwe umwe ari wewe. Nawe wahigiye twese tunaniwe, niwe igiseruka ikadusetsa. Mugiye twese tunaniwe, niwe igiseruka ikadusetsa. Mugiye twese tunaniwe, niwe igiseruka ikadusetsa. Mugiye twese tunaniwe, Manuwe niwe igiseruka ikadusetsa. Ingoma yawe izahoraho, ubwami bwawe buzahoraho. Nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira. Nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira. Ingoma yawe
uzanira wowe ubabaye Yesu arahari ngwino umusange akunezeza wowe ubabaye Yesu arahari ngwino umusange akunezeza wowe uhangayitse Yesu arahari ngwino umusange akunezeze wowe uhangayitse Yesu arahari ngwino umusange akuremera ishimwe wowe ubabaye Yesu arahari ngwino umusange wowe uhangayitse Yesu arahari ngwino umusange akuremera ishimwe wowe ubabaye Yesu arahari ngwino umusange akunezeze wowe uhangayitse ngwino umusange akuremera ishimwe ndabwira abo bose baruhishwe n'ibihe mwakire intasho z'umwami ubakunda mukomere kuko arabahetse n'umusozi uzabananira ndabwira abo bose baruhishwe n'ibihe mwakire intasho z'umwami ubakunda mukomere kuko arabahetse nta musozi uzabananira ndabwira abo bose baruhishwe n'ibihe mwakire intasho z'umwami ubakunda mukomere kuko arabahetse nta musozi uzabananira ndabwira abo bose baruhishwe n'ibihe mwakire intasho z'umwami ubakunda mukomere kuko arabahetse nta musozi uzabananira baruhishwe n'ibihe mwakire intasho z'umwami ubakunda mukomere kuko arabahetse nta musozi uzabananira nta musozi uzabananira nta musozi uzabananira ndabwira abo bose baruhishwe n'ibihe mwakire intasho z'umwami ubakunda mukomere kuko arabahetse nta musozi uzabananira ingoma yawe izahoraho ubwami bwawe buzahoraho
udashira nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe ingoma yawe izahora ubwami bwawe buzahoraho nanjye nzibe mu mahema yawe ibihe bidashira nanjye nzibe